Yesi ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu ni mudukubitizo subscribe noneho ubundi tuhashumikire rimwe tunarebe n'ibiri kuvugwa hano hanze ndetse hano muri Afrika ndetse ni Burayi mutwihanganire twaho twavugiraga aya makuru tujojo twari twinshi ariko muturaza kugerageza tuzamura ijwi kugira ngo mubashe kutwumva niko biba bimeze niba mwamaze kuduha subscribe mugerageze munaduhe mukande no kunzogera gatoya cyane aho mujye mubasha kudukurikirana gatanu kuri gatanu yego twihute cyane ubushinwa bugaragaje ukuntu bugiye kwigaruriza Taiwan vuba cyane nta no kongera gushidikanya ngo niki ngo tactique cyangwa mayeri yo kwigaruriza Taiwan bamaze kubimenya ndetse n'uburyo bagomba kubikoramo kumvikana byo birasa naho bitakiriho ahubwo ngo abataiwan bashobora kuba bari gushaka imirwano y'intambara ngo niba ariyo nzira bifuje kuba ariyo bagomba kunyuramo nta kabuza ngo ibi byose bigomba gukorwa kubera ko ngo niyo mahitamo yabo ngo ugereranyije n'ibyo ngo ugereranyije n'igihe bahereye barimo kubahendahenda bagira ngo barebe ukuntu baganira nabo ariko abataiwan ntibabihe agaciro ngayo nguko ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari ivumbi ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ikaze ku bantu mwese mutuye muri Amerika mu ntara zitandukanye Miami California ndetse na South Dakota muri Ohio bimeze bite ndizera ko muri Fresh New York namwe tubahaye ikaze abari muri Washington DC ikaze muze twibanire muri aya makuru reka twihute tugere muri California ndetse na Nevada na Virginia hose aho hose twahageze kandi nizere ko muri tayari ngo tugende nimuze dukomereze mu Bushinwa turebe umushinwa aragira ati twashatse ibiganiro ku ba Taiwan ndetse ngo tubashe kumvikana tubabwire icyo amategeko yavugaga mbere ndetse tunabereke n'ibintu bihamya neza ko iyi Taiwan igomba kujya ku Bushinwa nta zindi mbogamizi zibayo nta zindi ntonganya ariko kandi ntabwo bigeze babiha agaciro nta nubwo bigeze bifuza yuko ibi ngibi twabigeraho ahubwo bo bashatse kugira ngo bakomeze bumvire Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu ndetse by'abambari ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero ibi ngibi nyuma yaho tumariye kubona yuko badashaka kutwumva ndetse tukabona yuko byanze bikunze barimo bashaka kugira ngo dukomeze guhangana nabo mu bundi buryo natwe hari ubundi buryo twabonye tugomba gukoresha ndetse tukabigeraho byihuse cyane dufite ukuntu tuzagota iyi Taiwan noneho tukagerageza uburyo bushoboka bwose ikajya kwisanga twayigose hano byanze bikunze nibwo izasaba imbabazi kuko ubu ngubu turabikora tukagerageza kubereka yuko iki kirwa tugifite uburenganzira bagakomeza kubica amazi ntibabashe kubiha imbaraga cyangwa se ntibanabashe no kubona ko ibyo turi gukora yenda turi seriye muri byo ndetse bagaragaza ko bakomeza kudusuzugura nta n'ikintu tuvuze bagashira imbere ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibabwira kandi babizi neza ko uyu mugabane atari babizi neza ko ibi bihu iki gihugu cya Taiwan atari icya Amerika babizi neza ko iki kirwa ari icy'Abashinwa ndetse kugeza ubu bakaba bavuze ko byanze bikunze amayeri yo gutsinda yo gukubita Taiwan bamaze kuyamenya kandi byanze bikunze muri iyi manda y'uyu muperezida Jinping ntabwo ngo izaba siga hejuru izaba yabatwaye byanze bikunze aho yavugaga ati ntabwo bishoboka yuko uko byagenda kose ko dushobora gukomeza gutegereza umuntu urimo gushaka gukomeza abantu barimo gukomeza gukurura abanyamerika hafi yacu uko byagenda kose tugomba kubasubiza nabi nabo bakabanza bakamenya uko bakamenya kubaha ababakuriye ati ntabwo dushobora kubajenjekera tumaze iminsi
tubasaba ubwumvikane bwacu nabo ariko ntabyo bigeze baha gaciro habe na gatoya. Reka rero niba ari uguhangana tugerageze duhangane turebe ko niba koko bazabasha kudutsinda nk'uko bagiye babivuga bigamba mu bitangazamakuru murabizi bavuga ko bakoze amato ya kabuhariwe ibyo byose murabizi barabitangaje. Rero natwe reka dukoreshe ubwenge bwacu bushoboka kugira ngo turebe ukuntu twakwivuna umwanzi ukomeza kutuzanira abanyamerika hano hafi mu kirwa cyacu. Reka tugerageze turebe gusa abashinwa bavuga ko niba bashaka bashobora kuzumvikana nabo ku neza, ariko igihe baba batabishaka bashaka gukomeza guhangana na leta bashaka gukomeza guhangana n'Ubushinwa bariteguye kandi umupango bamaze kuwukora ngo nta zindi nteguza zihari uretse kuba ibyo bari gutegura gukora ari byo bigomba gukorwa kugeza ubu ngubu. Igihari nuko kugeza ubu igihari Abashinwa bari mu myiteguro ikakaye cyane kugira ngo barebe uko bakuzuza ibyo kugira ngo bazuze inshingano zo kwisubiza Taiwan, ndetse ngo cyane cyane banza gasuzuguro kabo iko bagenda mu binyamakuru bagenda bavuga yuko biteguye kuzahangana n'Ubushinwa. Ibyo byo nibyo ndumva naragiye mbakubita amakuru menshi aho bagendaga bivuga ibigwi. Rekana naye abasubiriza umubanze mwiyumvire amagambo y'abataiwana nayo yari menshi kandi ababaza Abashinwa. Ndibaza mubyibuka reka nzi nyabasubirizeho mugende mwumva ibigambo bagiye bahuragura ari nabyo bitumye n'Umushinwa arakara cyane agafata icyemezo gikomeye cyane. Rekana ko bafite ibikoresho ngo bya gisirikare ngo byiteguye guhita bahangana n'Ubushinwa, ibi ni ukwibeshya cyane. Turabiteguye kandi ikirwa cya Taiwan tugomba kukisubiza, haba ku neza haba ku nabi tugomba kukisubiza. Atamagambo bagenda bavuga biyemera barimo batubwira yuko bafite ibikoresho ndetse byanze bikunze ko bashyigikiwe na leta z'Ubumwe za Amerika. Ati ibingibi nibyo bigiye gutuma noneho dukora ibishoboka byose kugira ngo turebe ukuntu dushobora guhita ahubwo tubambura iki kirwa cya Taiwan tucyomeke neza neza ku Bushinwa nk'uko byahoze. Nyuma yo kubihorera ngo babashe bakora ibyo bumvaga bashaka gukora, ndetse no kugira ngo tubahe uburenganzira bwo gukomeza bakora imirimo yabo no gukomeza bicungira umutekano. Ikigaragara bimaze kubananira, ahubwo barimo barasa naho bakomeje kuba ba adui b'Ubushinwa. Ntabwo rero dushobora kwemera guturana na adui, ntabwo dushobora kwemera guturana n'abantu twatije ikirwa, noneho kugeza ubu bakaba bumva ko bamaze kugera iyo bashaka kujya. Ibi ngibi ntabwo dushobora kubitekerezaho rimwe kabiri cyangwa gatatu. Uyu ni Jinping. Ati byanze bikunze Taiwan tugomba kuyambura bariya abantu bayifite, byanze bikunze bakemera gutegeka bakemera kugendera munsi y'amategeko y'Ubushinwa. Kubera ko bimaze kugaragara yuko Taiwan yamaze kuba indiri y'abantu badashaka batifuriza Ubushinwa umutekano, cyane cyane yabaye indiri y'abazungu. Ntabwo rero ibingibi dushobora kubyihanganira habe na gatoya. Umva ibi byose byatumye Jinping arakara. Yari yabonye inkuru iherutse ya Taiwan ari nayo nshaka kugira ngo nkumvishe ibintu byarakaje cyane cyane Jinping, agahita afata umwanzuro uko ano gutangaza yuko agahita afata umwanzuro wo gutangaza yuko Taiwan bagomba kuyisubiza ku bintu bimwe na bimwe bishobora kuba bitashobora gukora. Mbese no kuvuga ngo iyi kanga dingi iyo iramutse ihuje amaso gusa nano mato y'Abashinwa yandi asanzwe yakabuhariwe yo arwanira mu mazi ndetse afitwe na marine, byanze bikunze iyi kanga dingi iramutse iyo bihuje gutya mbega bikarebana niyo yaba iri muri mu birometero bingana gute ariko bigahura. Byanze bikunze iyo Abashinwa ngo akwamiraho ntabasha gukomeza kugenda bitewe na technology abataiwana bashize mu mato yabo, ngo aya Abashinwa rwose ngahita kwamira muri icyo gice ahagaze
Abatayiwana noneho nabo bazanye utundi dukoryo tutashobora kumenya mu mato yabo. Ni ukuvuga ngo muri make barashaka guhana amato y'Abashinwa yabazongaga boherezaga akazunguruka ikirwa. Noneho ubundi ubungubu bagiye kujya bayahagarika hageze, niba bayabonye nko mu birometero bikabakaba 30 cyangwa 40, arimo yizana hafi n'ikirwa bazajya bayumishiriza aho ngaho. Ubundi aze kugenda ari uko Taiwan ibyemeye. Ubwo umuvugizi w'ingabo uyu nguyu ndetse na ministre w'ingabo za Taiwan, abanyamakuru bamubaza ukuntu batekereje gukora ubu bwato buhita bwumisha ubwo Abashinwa mu gihe babuboneye iriya kure, babitekereje gute? Baravuga bati ni technology y'ubuhanga bwo hejuru twashatse kugira ngo dukore, kugira ngo ubwato turamutse duhuye nabwo yenda ari ubwo Abashinwa bugashaka kutugabaho igitero, noneho twebwe tuba twakanze buto, noneho amato yabo ntabe akibasha no kugenda, yewe atanashobora no kuba hari ikintu na kimwe ashobora kuba yakora, ahita ahagararira aho ngaho nta kindi kintu akoze kugeza twebwe ubwo twabababarira tukabemerera yuko byanze bikunze amato yabo akomeza akazi. Nibwo abanyamakuru babazaga minister w'ingabo baramubaza ati se buriya uratekereza ko Abashinwa bamenye ko ufite ntibamenya ko ubu bwato bwanyu ariko bukora, muratekereza batazaburasaho n'indege noneho bakabasha kuba babusandariza mu mazi? Minister wa defense yavuze yuko ndetse ibingibi byose babitekerejeho ko n'indege ubwayo kugira ngo ijye kurasa ubu bwato byayisaba kuburasira kure itigeze ibasha kuba yabwegera, ngo kuko byanze bikunze bifite technology ishobora kuba yabuza n'indege kuba yasunika mizayiro ikaba yagwa kuri ubu bwato. Bati twarabwiteguriye ndetse tubikora twabyiteguye, niyo mpamvu nta n'ubwoba dufite. Ubungubu dushaka gutangira kwereka Abashinwa ko natwe dushobora kuba dufite ibintu byacu twicecekeye, ntibazajye bashaka kutwongeraho uburimiro uko babonye. Niyo mpamvu natwe ubungubu twakataje kugira ngo dukomeze gukora tekinoloji zikomeye, zaba iz'indege ndetse n'iz'amato. Aya mato ni amato 6 akaba ubungubu yamaze gupresentingwa ko agiye kuba aryamye muri iyi nyanja igabanya Taiwan n'Ubushinwa kugira ngo akomeze akora akazi kayo. Ariko kandi ngo amato y'Ubushinwa igihe cyose yashaka kuzana ibintu nk'ibyo kuneka cyangwa kwa kundi bayagendesha afite ibyo ashaka, mbega asa n'ari gukora ubwa maneko. Ngo ibingibi nta kintu na kimwe babifiteho ubwoba, bariyizeye yuko igihe cyose bazabigerageza byanze bikunze amato yabo azahagarara aho ageze. Ikindi cya kabiri, hariho insinga zizaba zitari gukora n'ibyo bazaba bari gukoresha ubwato cyangwa nko kuba bakoresha ubwato bwohereza mizayiro. Ngo ibi byose ntabwo biba bikibasha gukora kuva bahuye ubwato bwabo bwahuye na Kanga Dingi. Kanga Dingi ni ubwato bushyashya bwa Taiwan bakuyeho intoki vuba nk'uko nabibabwiye. Dutegereje kugira ngo turebe ukuntu bazabuhanisha Abashinwa nk'uko barimo barabyivugira. Baravuga bati ntabwoba na buke dufite ku Bashinwa kuva ntabwo banabuke dufite ku Bashinwa bahereye mbere batuzutaguza ndetse bakomeza batwiyenzaho. Ariko natwe twagombaga gukora agakoresho kugira ngo twirinde, noneho igihe bazajya batangira kuzana ubwenge bwabo bazamura amato yabo, natwe tujye tubasha gukanda kuri buto ahagarara hageze. Nibwo umunyamakuru mu gusoza yabajije minisita w'ingabo, aramubaza ati se kubera iki mutatekereje n'indege zishobora kubuza izabo kukomeza zizunguruka mu kirere cyabo? Araseka aravuga ati wowe ushaka ko buri kintu cyose tuba tugomba gukora tuba tugomba kugishyira mu itangazamakuru? Ati wasanga nabyo bihari kuko dufite tekinoloji imaze kugera kure nk'aba Taiwan. Nta kintu na kimwe kijyanye n'ibya gisirikare cyangwa cy'ubwirinzi bwa Taiwan tutatekerezeho. Ngo buri kintu cyose kijyanye n'ubwirinzi bwa Taiwan gishobora guha Taiwan ubwirinzi bukomeye, cyose tuba twagitekerejeho kandi turi kubikora kugira ngo Taiwan igere ku rwego rukomeye cyane, aho igihugu cyose kizaba kidashobora kuba cyaza ngo kiyikange cyangwa kiyogereho uburimiro. Ati byanze
bikunze ni ibintu tuba twaratekereje kandi tugomba gukora reka dutegereze turebe aya mato ya yakanga dingi yaba Taiwana akazi azakora kubwo kumato yabashinwa nkuko babivuze uwiteka aguhezagire yewe ndagaruka mukanya muyandi makuru